Wa mbere naze. Urumva bahwituye mu mudugudu batangaza abantu, ariko muzajye mushaka indi nyito, mujye muvuga ati tujye mu masoko kugawe, tujye mu masoko nyine kwa muganga, ibyo nibyo byakoroha. Ntacyo nese ko ari isuku nk'izindi muganga, koko ni isuku nk'izindi, nta kibazo mwanywereye serivisi. Ariko musiramura hehe? Hariya hose ku gifilimi. Igifilimi kimara imyaka ingahe? Uyu ni uwa nyuma. Uyu ni uwa nyuma? Yego. Turagusiramura. Mbere yo kugusiramura tugutera urukingo rwa tetanusi. Yego. Tukagupima n'ubwandu bw'agakoko gatera sida. Aya bwo ntabwo. Niyo ndi ku igare na buriya bunyijiramo. Nta na kamwe kajya kanyinjiramo. Akasida se kaba kavuye. Reka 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 reka. Oya. Ntacyo murampima. Nta kibazo. Urwo rushinge rwa tetanusi murutera he? Turutera ku kaboko. Murwara ariko? Oya. Ahangaha. Mwabineye nyuma mumaze kunsiramura, sibyo byiza? Oya, turutera mbere. Ni mbere. Yego. Nta kibazo. Ufite ubwoba se? Muga. Aha. Ariko wibuka ukuntu kera twigaga cya korode kirya, ukuntu cyaryaga, warabibonaga cyararyaga, uzi ibiryo ndakubwiye ngo yararyaga ku buryo no mu kigo cyose hose guhera mu wa mbere kugeza mu wa gatandatu bari bamuzi ibintu byo kurya, urumva ubwo mana yanjye uzi ko yazimiraga ukuriye amame n'umwe baba bagiye ni byose yaramiraga, urumva ukuntu ushaka. Tutera urushinge tusiramure twakire n'abandi. Ariko ngo Kiramani yarakennye ubiziho? Nabibonye kwa Irene ngo imodoka yarayigurishije ibiki, ubundi akina ate? Akina ate? Nta televiziyo mufite muno nayo? Ariko turutera urushinge. Urushinge. Yeee! Uretse. Habaye iki? Kamanze mbwire mama. Reka mbanze mbwire mama bangaze. Nibyo byiza. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.